gained the salvation. Mommy and Papa, they got together in Uganda. Thank you.
Bwongereza gusa pasitanita yo kwicyongereza arebye ko barahaguruka bagashikama bagasharara bakavuga baturiya mu ntinde yatashoboye kubona ingendo ari kumwe na pasita Tom akenshi mbona bafashe gutu pasita Gabriele niyo mpamvu Grace Mamberika yavuze ko nabo babahaye intashyo ubona ari intashyo babahaye Grace Mamberika ushimiye byinshi muri Amerika cyane Celebration begin. Hallelujah!
reality. I will thank the Holy Spirit who has made restroom a reality and has brought restroom this far. Mommy and Papa, they got to get in Uganda. Thank you.
yatwemereje ko turi butunge ukwiye twahisemo kugurira ministry akamashini kabara amafaranga Thank you.
inama yanyu pasoro atati ntabwo mwerekeza yesu amuhugisha cyane mu mashyi
the restroom. Online church, aho muteraniye hose, Imana ibahe umugisha. Mwabonye kubera amasaha ntabwo twashoboraga kubakira mwese. Restroom Qatar bifuzaga kugira icyo bavuga, ariko mufashe tubakire. I'm grateful to the Lord for
Thank you.
umubyeyi we mama Amanda tumita Jaja atari uko ari mukuru ariko nuko mu badamu tuvukana niwe mukuru guhari ubu turabyara kaharara urabyumva niwe mama kuko ababyeyi bacu baratashye niwe mama niwe byose umba mu murimo w'Imana sishobora kumenya ngo muri figo harimo iki simenya ngo no they just take care of it. So thank you to appreciate my family and their family for all they are supporting to me. Narina Tepimano, Twakiriye Abashumba, Twakiriye Abashumba muri iki cyumweru, imirimo myinshi yabagaye irimo cyane, abandi tuvukana, impano zabo ziri kuri Momo. Thank you.
ejo bundi turonshinga website ntabwo namenyaga ibyo bararaga amajoro bakosora ibintu twe tukaza tureba ibyo bakoze I tell you behind scene ubu iki giterane nta nubwo mbazi ngo ABCD they are just mumfashe tubashimire join me for two minutes for the pastor and the family of Pastor Tom Kakumba for that tremendous work they are doing in the ministry particularly how the Lord has brought them to restroom ministry as a gift that is supporting ntabwo twabona icyo tubaha ariko Imana yo mu ijuru izabahemba yo mu ijuru Pastor Tom thank you so much can I get what you wrote you but the Lord in heaven will reward you aha sinasoza gushima
nashimiye ubuyobozi bwa Good Shepherd Church. Ayo masi ni matsera ni isengero turimo bwa Good Shepherd Church. Ku maposta yacu mugahubona twandikaho turaterana at Good Shepherd Church. I tell you, uru rusengero rwatubereye umugisha. Nako murabibona ko ari umugisha ukomeye. By'umwihariko, umushumba mukuru arahari, twamusabaga ahaguruka. Reverend Simon Nzirabatsenga. Ayo mashyi n'amagresho abaga bari mu nani, tubafashe tubashimire cyane. Good Shepherd Church, big thank you so much. Arakoze cyane Good Shepherd. Ni umubyeyi. Nasinzi niba navuga ibindi birenze kuvuga ko ari umubyeyi kuko byose bikubiyemo. Kuva tuvuye aho twateraniraga mbere twaraje twasanga umubyeyi adufata nk'abana araturera. I tell you, Imana izabimuhembera yonyine mu ijuru. Na timu yose bakorana mu buyobozi ashobora kuba adahari admin Kamoso ashobora kuba adahari ariko nawe turamushimiye cyane turakorana nawe neza kandi Imana ibahe umugisha mwinshi. Ndashaka gusoza conference committee nayishimiye. Yeah.